mugire amahoro y'imana nshuti mudukurikira kuri cano ya yutube ibanga ry'ukwemera muri aka kanya turagira ngo dusubize umuvandimwe watubajije ati mbese noheli buriya koko ni aniveriseri y'ivuka rya yezu kirisitu ni uguhimbaza gusa itariki ngarukamwaka y'ivuka rya yezu kirisitu nkuko dukunda guserebura za aniveriseri zacu muri kumwe na padiri teofile niyonsenga gusubiza iki kibazo turifashisha ijambo ry'imana ndetse n'inyigisho za kiliziya n'iz'abarimu n'abakuru ba kiliziya dusoma nko mu ivanjiri ya yohani umutwe wa mbere umurongo wa mbere kugera ku wa cumi n'umunani ko mu ntangiriro mbere y'ihangwa ry'ibiriho byose mu ntangiriro izi iri n'iherezo ko jambo yahozeho kera na kare ko yabanaga n'imana ndetse jambo akaba imana ko uwo jambo ari kirisitu ari mwana w'imana ndetse tugasoma by'umwihariko ku murongo wa cumi ko yaje mu isi isi ikabaho kubwe ariko isi irarenga ntiyamumenya ni ukuvuga ngo hari imana yavugaga ngo habeho iki kikabaho mwiremwa nk'uko tubisanga mu gitabo cy'intangiriro iyo iryo jambo rirema ni ijambo w'imana niwe byose bikesha kubaho igihe cyarageze yigira umuntu abana natwe tubisoma muri yo ya yohani umutwe wa mbere umurongo wa cumi na kane ku buryo yaje mube abagize amahirwe bakamwemera bakamukunda bakamukurikira abo yabahaye kuba abana b'imana ntago bavutse gusa ku bubasha bwa muntu ku bw'amaraso ahubwo bavutse no ku bushake bw'imana babikesha kunga ubumwe na yezu christ turagenda tubonamo ko igisubizo guhimbaza noheli kwigira umuntu kwa jambo ivuka rya yezu birenze kure cyane guhimbaza aniveriseri ntago twabyitiranya na aniveriseri cyangwa se guserebura itariki ngarukamwaka y'amavuko kuko guhimbaza itariki ngarukamwaka y'amavuko yanjye yundi ya mugenzi wanjye ibyo ni ubusabane ni ugushimira imana ni ukwishima ariko ntago bitanga umukiro ngo biduhuze n'imana ngo biduhe kamere mana, ngo biduhe kugira uruhare kuri kamere mana y'imana mu gihe guhimbaza Noheri byo biduha kugira uruhare kuri kamere mana y'imana ari we jambo Kristu mwana wigize umuntu dukomeze turebe indi mirongo yo muri Bibiliya ishimangira uburyo noheli irenze kure icyo twita aniveriseri nko mu ibaruwa yandikiwe abahebureyi umutwe wa cumi umurongo wa kane kugera ku wa cumi haragira hati koko rero nta kuntu amaraso y'ibimasa n'aya zaruhaya ashobora kuvanaho ibyaha ibyo ni bya bitambo mbese byo mu isezerano rya kera dukomeze dusome nk'icyo cyatumye igihe kigeze kirisitu yaje ku isi aravuga ati ntiwanyuzwe n'ibitambo n'amaturo ahubwo wampangiye umubiri ntiwashimishijwe n'ibitambo bitwikwa bihongerera ibyaha nuko ndavuga ntindaje kuko ari njye uvugwa mu muzingo w'igitabo ngo nkore ugushaka kwawe dawe ugushaka kwa data ni ukuhe yezu yezukristo yemeye gufata kamere muntu kugira ngo yuzuzwe ugushaka kwa se ariko gukiza abantu urukundo ni bigirirwa muntu ngo uke ugushaka ku imana dukunze kubivuga tuti muri irya senyesho ryo kwiyambaza no kwambaza imibare z'imana tuti dushyize imbere urukundo n'impuhwe byo gushaka kwawe gutagatifu bavandimwe rero guhimbaza noheli ukwigira umuntu kwa jambo ni uguhimbaza iryo banga ndenga kamere ry'umukiro wacu aho habaye guhererekanya bitatwambura kandi ntibyambure imana guhererekanya za kamere ni ukuvuga ngo abantu n'imana twunze ubumwe umubyeyi bikira mariya ahereza imana umubiri kamere muntu kandi umubyeyi bikira mariya adatakaje ubumuntu bwe noneho ni imana mwana ahereza bikira mariya n'abantu twese kuko dusangiye ubumuntu kirisitu aduhereza kamere mana ye adatakaje ubumana ataretse gukomeza kuba imana niho tuvuga tuti muri noheri habaye guhererekanya ku buryo bukomeye ntago ari nk'ako hakunda abantu bahererekanya ububasha aho umwe abutakaza undi akabwakira akabwunguka muri noheri si uko muri batisimusuko haba guhererekanya ibyo umwe yari afite akabiha undi kandi atabibuze akakira iby'undi na wa wundi atabihombye twavuga ngo imana yigize umuntu ibana natwe iduha kugira uruhare kuri kamere mana yayo kandi itaretse gukomeza kuba imana niyo mpamvu tuvuga tuti ntihasingizwe yezu kirisitu imana rwose n'umuntu rwose ndetse twanafatiraho tuvuga tuti uwakiriye ijambo w'imana ugize umuntu nasingizwe umuntu rwose kanaka wemeye ijambo w'imana nasingizwe ntiyubahwe kuko ni umuntu rwose wifitemo kamere kameremana niyo mpamvu kwemera bitwungura biduhakunguka kwemera ntago bituma duhomba ubumuntu ntago bidutera ipfunwe ahubwo bituma twunguka ubudapfa bwihariwe na kameremana bityo tukaronka ubugingo bwiteka imana rero mu buhangange bwayo yagaragaje ko ishobora kwicisha bugufi ikigira umuntu ikabana nawe nta na kimwe imwitandukanyijeho uretse icyaha ubundi twebwe abantu kwerekana ko dushoboye dufite intambwe tugezeho tugaragaza ububasha bwacu tujya hejuru dutera imbere mu bushobozi mu bukungu mu bumenyi ariko imana ntiyagaragaza na rimwe ububasha bwayo n'ubushobozi bwayo ijya hejuru itera imbere ntibishoboka kuko imana ntiyatera imbere bisumbye ukwiri kuko ni umushobora byose ni ukuvuga ngo igisigaye ku mana cyerekana ko ishobora byose ni ukumanuka ni ukwiyoroshya ni ukwicisha bugufi hari ahandi se yatumbagira igana hayirenze ko dukunze kubisoma no mu kiragano cya kera ko ari shabawoti ko ari imana y'ingabo umutegeka w'ijuru n'isi ko imitwe yose y'ingabo zo mu ijuru y'abamarika yose imupfukamira nta handi yajya hejuru hayisumbye ntibishoboka ubushobora byose bwayo bugaragarira mu kwihindura ubusabusa mu kwigira umuntu ndetse mu kumvira ikazagera aho ipfira ku musaraba mu bumuntu bwayo kubera tukarebwa abantu no kugira ngo dukire niyo mpamvu mbere y'uko jambo yigira umuntu imana yatureberaga iyo kure ndetse yo ikagomba gucisha bugufi amaso yayo ngo iturebe kuko turi bato cyane ugereranyije n'ubuhangange bwayo nyamara aho yigiriye umuntu ni twebwe tugomba guca bugufi tukunama nk'uko umuntu ujya guterura umwana aca bugufi agatsinda akabero cyangwa se akunama kugira ngo abone guterura umwana aha tugasabwa umugenzi ukomeye w'ubwiyoroshye kugira ngo tubashe kwakira imana imana iyo iramuka itwiyiretse mu buhanganye bwayo mu bumana bwayo nta n'umwe wari gushobora kuyakira kuko ntago imana umushobora byose mfin ishobora gukwirwa mu muntu urangira fini limite udashobora byose ntibishoboka imana yihinduye ubusabusa kugira ngo ikwirwe muri muntu yinjire muri muntu muntu ayakire kandi basabane dukunze kuvuga tuti amaboko atareshya ntaramukanya nta n'umwe wari guhobera imana ngo baramukanya yemere iyi’ mana itishyira ku kigero cya muntu ku rwego rwa muntu kugira ngo basabane nyamara ari imana rwose n'umuntu rwose aha ndetse n'uwamwe bahereye bahakana imana bati ntibishoboka imana ntishobora gukenera muntu ntungu ibya rwe ibyo bibaho se bikira amaribwa ba henyine w'imana gute bamwe bakabihakana kuko batumva neza ibanga ry'ubushobora byose bw'imana ubushobora byose bw'imana ntiburi mu gukora ibintu by'ibihangange kuko iyo niyo gihangange ahubwo ubushobora byose bw'imana buri mu kwihindura ubusabusa ku buryo ibyo bicanga bamwe na bamwe batabasha gupfukama ngo basenge bakire urumuri rwayo uriya w'umutaka ufuye imana bavandimwe imana yari yoroheje yicisha bugufi kugira ngo tubashe kuyakira natwe rero dusabe uwo mugenzi unyoboka amana wo koroshya kugira ngo duhore twakira imana yigize umuntu ndetse duhere ku umuntu bwayo turushaho kugera ku bumana bwayo uwitegereje yezu uko yavukiye ibetehehemo uko yemeye gutegereza byose ku babyeyi kuri muntu ku nshuti ku baturanyi nk'uko agahinja gakenera umusanzu n'ubwitange bwa buri wese kugira ngo gakure uko imana yemeye igahungishirizwa mu misiri kandi ari imana umuremyi wa byose umushobora byose uko umwana w'imana Yezu zu yemeye kurerwa agakura akajya ajya mu ngoro y'imana agatega amatwi abigisha kandi ari we mwigisha w'ukuri akemera akagendera ku ntambwe ya muntu akageraho amurikira isa agapfa agahambwa kamanukira mu irimbi akazuka iyo nzira y'ubwiyoroshye bw'imana itwigisha natwe kwegera abandi guca bugufi cyane cyane gukunda abanyantege nke tugamije kubazahura hari bamwe bahereye aho ngaho bahakana bahakanayeza bati ntibishoboka imana ntiyakwitwara kuriya imana ntiyareka ihungishwa imana ntiyareka ikubitwa imana ntiyareka isonza imana ntiyareka imeneshwa imana ntiyareka igambanirwa bamwe barabyanga bati ntibishoboka uriya witwa yeza usimana nyamara aho niho hari ibanga mu kwiyoroshya niho tubonera ubumana bw'umwana w'imana dusoreze kuri uyu murongo kuri iyi pasaje dusangamo ibara uwa iya mbere ya yohani umutwe wa mbere umurongo wa kane ibaruwa ya mbere yanditswe na mutagatifu itandatu na kane umutwe wa mbere umurongo wa mbere kugera ku wa kane ibyo ariho kuva mu ntangiriro nibyo twiyumviye kuri ijambo nyir'ubugingo ibimwerekeyeho twiboneye n'amaso yacu tukabyitegereza tukabikora koza ibiganza byacu nibyo namwe tubamenyesha kuko ubugingo bwarigaragaje maze turabwibonera none turahamya kandi tukabamenyesha ubwo bugingo buzahoraho witeka bwari kumwe n'imana kandi bukatwigaragariza nuko rero ibyo twiboneye kandi tukabyumva turabibamenyesheje kugira ngo namwe nkungu bumwe natwe maze twese twunga ubumwe n'imana data hamwe n'umwana wayo yezu yezukristo kandi ibyo tubibandikiye kugira ngo ibyishimo byacu bisendere bavandimwe hano iruhande rumwe aratwereka ngo twari twarigeze kumva bavuga mesihe bavuga uwo jambo ni ibyavugwaga ariko ibyo byavugwaga twarabyiboneye birenze kubona turabyitegereza birenze kwitegereza tubikorakoza ibiganza byacu ubwo bugingo twarabushyikiriye twabukozeho bwaratwigaragarije turi ndetse n'abahamya b'ubwo bugingo akomeza avuga ati ubwo bugingo bwari kumwe n'imana ubwo bugingo imana rwose ni ijambo rwose ni yezu christ ubu rero ibyo tubamenyesha si impuha si nk'urumbarirano si ibyo twumvise bavuga ahubwo ni ijambo w'imana wigize umuntu ni ubugingo bw'imana ni buzima bw'imana turabubahaye tubahaye yezu christ kugira ngo namwe mwigiremo ibyishimo mwigiremo amahoro kandi amahoro nyayo arambye ibyishimo bisendereye ngo yezu kuri isi twemeye twakurikiye mutagatifu irene we yakunze kuvuga ngo nyagasani warakoze kuduha umwana wa yezu isi kubera ko ubu twifitemo kamere mana ntabwo turi ababuramana mutagatifu agustine nawe iravuza ati ''mana koko uru rukundo kubera ko urukundo aho rugaragarira ko rushobora byose ni uko rwitanga kandi rukazahura rukazamura abantu rubakura mu bucakara bw'icyaha n'urupfu rubashyira mu rumuri rw'agatangaza n’ubugingo bw'iteka'' naho mutagatifu papa yohani pawulo wa kabiri utwegereye cyane yagize ati noheli ni umukiro wa muntu abantu n'imana twunze ubumwe tuba amahwi kereka ntitwinanirwa naho ubundi imana yaratwihaye kugira ngo tuzabane nayo iteka ryose. naho papa benedict wa cumi na batandatu uri mu kiruhuko cy'izabukuru yaravuze ati imana irahebuje mu bwiza ku buryo yanze kutwigaragariza mu bumana bwayo mu ikuzo ryayo kubera ko nta n'umwe wari gushobora kuyakira nta n'umwe wari gushobora kuyumva ahubwo yemeye kutwigaragariza yuje ikuzo ariko nk'umuntu rwose itaretse gukomeza kuba imana bityo rero bavandimwe noheri irenze kure aniveriseri irenze kure isabukuru y'amavuko kubera ko noheri dukiza noheri iduha kuba abana b'imana iduha kubaho turi ab'iteka ryose kandi tukiri kuri iyi si tukiri mu rugendo rugana ijuru buri wese wemera jambo w'imana kandi akagerageza kumwigana no kumwamamaza uwo nguwo yifitemo ubudapfa nubwo bitagaragara nubwo hapfuye umubiri ariko azabaho iteka turabyamamaza kenshi mu ndanga kwemeratuti nemera ko umuntu wese wemera imana akayizera akayubaha akayikunda agakunda mugenzi we ko azabana n'imana ubuziraherezo Noheri nziza kandi dukomeze dusoze neza uyu mwaka twitegura kuzagira umwaka mushya muhire